Are you? Hey. Uko fresh? Meze fresh se? Hey. Nibereye mu mahudu man, nta satani. Sha, turanyeho mwana. Naza kunyarukira n'umwana. Sawa, turanye. So murasha, uyu nawe naze ajye mu bandi. Iyi naze rwose. Ese abantu bose Mukuru wanjye. Iki kibebi ndeba kije muri uru rugo kiva gipfana iki na bosi? Ni bosi, ni mabuja, ariko uko byamera kose ndaje nawe mupangire, ndaje nawe mupangire, ntabwo byavamo. Ngiye sungura, ngomba kubahondanisha imitwe muri uru rugo. Nta kindi nabereye muri uru rugo, ngiye ubwenge bwanjye butambereye umusaruro. Reka reka, uyu nawe ni umubebi sha. Yi, ni umubebi. Ngiye kuba bebi, ndaroze da, ngiye sungura. Sha man, ibintu biba bikaze man, nta mu cyaro, icyaro cyambanye icyaro. Umva mubwire, wabaye ikambere ntabwo wakwifuza kuba mu cyaro man. Icyaro cyambanye umubirizi, cyancaririye, urumva wagiye buriya. Rero nkatwe abantu bakunda kujya muri misiyo, ubundi ntubizi ko ngiye banyita Sergeant Sungura, ibintu biba bikaze cyane. Noneho iyo twagiye kuri misiyo, urumva iyo turasa abantu, noneho ukagira ngo ni inegeri uri kwica, cyangwa se ugahonyora nk'ukonyora ibimonyo. Ako damuru nawe ntukansetse. None se uravuga ko ari agasore ka nimugoroba? Reka reka, kariya kanyiyenjejeho, nakeretse ikarita yonyine. Umva, nari ngiye kukica, urumva ntabwo ngewe sungura nishe bakeya, urumva nkagahonyora nk'uhonyora ikimonyo. Urumva nari ngiye guhita nkuramo pisitoli, umva nkahita nkarangiza, nta bintu byinshi. Hi, reka reka, inaha baranzi cyo kwa icyaro nakibanye, nakibereyemo mu bosi da. Hi, reka, basigaye bamfata sha nk'ikimbwa ihaze, bazi ngo ngewe sungura ndoroshye. Sha bareke, ibere rya Bigogwe buriya bararizi sha. Ndyurira, ngewe sungura ndyurira, buriya barabizi, nta makuru bafite. Ngenda buretse nze nkwereke, ngiye kujya nkora udutendo, urumva ntibabone ko sungura ntoroshye. Unyiyenzaho gato kidogo nkurangiza da. Nta mikino sha man, ibintu biba bikaze, bimeze nabi mwana. Meze neza. Ubwo urumva umeze neza rero, waje wazinze utubuno nk'utwa virigire. Ese sha ibintu by'agasuzuguro ninde wabikwigishije? Iyo wikora ukaza wazinze utubuno nk'utwa virigire, ugaca ku muntu utamusuhuje, Iyo mico wayigiye? Ndetse mukuru wanjye yarimutse cyangwa yashatse undi mugabo, sinabimenye. Mukuru wande? Wanjye. Ay, ntabwo ibyo nshinzwe kubimenya reka. Niyo mpamvu waciyeho nta no kunsuhuza se? Ntabwo nari nzi ko nyine wowe ahangaha naje no kureba mukuru wawe. Wabonaga ndi ntarutsi rero. Oya. We witonde, ni njye bosi hano muri uru rugo, njye bosi muri uru rugo. Ntubone iki gipangu cyose hano, iki ngiki jye Sergeant Sungura ninjye wacyubakishije. Ngaha basi mbabarire, basi ndica n'amande. Amande? Nayo mfite 1000, ndakiguha ujye kuguramo akantu, nareba nayo nasaguye ku iteke. 1000? Yego. Ubu ngiye Sergeant, urandebye n'amamiliyoni natanze, nahawe, amamiliyoni mfite na mission nagiyeho, ubona ngiye Sergeant nkwiriye 1000? Uzi ko na mukuru wanjye ari wo mugabo wa mukuru wawe, niyo ashatse kuzana igikoma ndamupfuna da. Ndamupfuna buriya, ntago ajya nzana aho zari 20, zari 30. Uramupfuna? Fo njye ndamupfuna nkamwereka ko twebwe tutajya dukina. Gusa cyo kora wenda kubera ko uri umwana napfa kugifata, Wowe kubera ko uri umwana, zana nkwereke. Ni ukuvuga ngo si urebe iki 1000, reka mpfe kuyafata kubera ko nyine uri umwana. Buriya kubera ko ubwana ufite, niyo byaba ari n'igiceri cy'icumi nayafata kubera ko uri umwana. Ariko naho aya ngaya ayo ureba aya, ujya unywa inzoga? Ntabwo ujya unywa inzoga. Ako ku muntu unywa inzoga, aya nta na Radiant irimo, aya nta na Radiant irimo. Gusa ntabwo nayanga, kanyashyire ku yandi da ufite, niwe uzongera ureba kino 1000 mpaye. Iki kikubereye ibitangaza bikomeye, kuko mu gihano nari buguhe ngiye Sungura, ubu ngubu hagabanyutseho 50% ku bw'igihombo mpaye. Urumva njye twakoze amakosi, dukora amafunzo. Kwanza wenda we, vuba, hasi, vuba, hasi, pompage, gira vuba. Ifunzo rya mbere, zamura pompage eshanu. Ubwo ari gutyo umanuka, dore ikibuno. Mwagiye mugabanya ibibuno? Ubundi wagira ikibuno gute? Ukore ngo zamuka, muhindure, shyira amaguru ku rya munani hariya. Twebwe twakoze icyo bita ikozi. Uyu ni umusogongero, umushiririzo ntabwo uraza, urabyumva neza? Zamura amaguru. Uyu ni umusogongero, urumva uzi ibyo uzabona muri ubu rugo? Tugira vuba wewe. Ubu ndumva nagutera. Urumva urandeba neza? Reba mu maso yanjye, reba. Njye banyita Sungura. Ndumva naguterura nkakuzamura, wamanuka nkagukandagira, urumva nkasyunye nkagukubita, urumva? Gira vuba rero, gira vuba. Kora pompage, kora pompage. None se wambabarira? Njye nkubabare? Uzi uko batubwiraga bavuze ngo turababarire? Ugiye guhita unzengurutsa hano uvuga ati: "Njye we Sungura ntabwo nzongera kugusuzugura, urumva nzajya nkuba." Unzengurutsamo hano ari byo uri kuvuga, urumva? "We Sungura, sinzongera kugusuzugura, nzajya nkubaha." Urumva ayo magambo wayafashe? Sawa, umpetse kandi umpetse, twagiye. Ntabwo nzongera gusuzugura Sungura. Gira vuba wewe. Ntabwo nzongera gusuzugura. Gira vuba, gira vuba. Ntabwo nzongera gusuzugura Sungura. Harabura rimwe. Ntabwo nzongera gusuzugura Sungura. Niki? Yo. Ntabwo bavuga ngo yo, baravuga ngo yes afande. Yes afande. Salute afande. Salute. Ugahita tunagira gutya. Twebwe ubundi turi abajenerali, urumva? Ngiye mu kazi rero, ubu ngubu ndagiye. Ese wakorera? Ngenda ndagukomanga, tugiye gukorera mu mijyi ya za kure kure kure. Akazi kanjye se si ukazi? Ubu ndagiye, usigare ku rugo neza, niyo nsange na ya myenda wayimesha, sibyo? Sawa. Sha, ubu nkawe koko ndeba urazindutse mu gitondo, uteyemo uburinete, rinete zanjye, usokoza umeze nk'ivubi, ishati yanjye urangize n'ipantaro n'inkweto, ariko wumva ntabwo ufite kandi ko nta n'ibindi bintu utwaye hano sha. Shaka harya ngo risungura ngo rimayire, ngo ufite ubwenge bwinshi, warahira ibintu byawe byose byose ngo uzaye ngo utwara harya ngo ubu ngubu wari ugiye ko mbonye wari uzindutse ubwo ngubu? None se boss, niba narishyizemo kano gashati n'ipantaro yawe, nari ngiye kwemeza nk'icyana, ariko mu mutungo wanjye. Ikibazo da. Nyine mu mutungo wanjye. Boss, wowe ntabwo washimishwa n'uko umukozi wawe ugiye kwemeza. Sungura. Ubwo se ni wowe uba wemeje cyangwa ni njye uba wemeje? Ntiwashimishwa n'uko umukozi wawe asirimuka se, boss? Uzajya usirimuka mu byawe, ntugasirimuka mu byanjye. Wowe wafashe urugo rwanjye uhindura urwawe, nta n'ubwo ufite kandi shaka dore umaze kumera n'utwanwa nk'utw'intuza. Nshaka kuzagusimbura ku kiroso, boss. Rero urashaka gusa nanjye? Kuzagusimbura ku kiroso. Cyangwa kuzansimbura ku kiroso? Yego boss, nkagusimbura ku kiroso, boss. Abantu nk'abo muba mukwiye gukubitwa rero, urumva akamenyero gake wacyanga. Washyizemo n'ibindi. Akamenyero gake mu rugo rwanjye. Ugiye kunteza. Kumbe uri n'umukozi, uzi ukuntu yambwiye gukubita ngo imigeri, ngakubita umugore wawe, ngo abantu mutatse ibyo adashaka, ngo nawe menye niwe wayakuyemo. Ariko nubona ari ni ukuri k'Imana aha se shasonga ugeze aho unsebya gutyo kuri bafure gutyo, ese wari uzi icyo dupfana? Arambeshyera, arambeshyera da. Ibyo nari mbyiteze ko rwose azansebya pe. Ubwo nawe n'ayandi azayakuramo, zagiye gusungura rwose, toka we, nanjye se gukora nk'ibyo wankoze. Aya nikumve rwose. Gukora ibyo wankoze. Agahungu kacu rwose ni akanyabwenge, gasebya boss wako. Gusungura rwose. Ntabwo ari gutya umanuka, dore ikibuno. Mwagiye mugabanya ibibuno ubundi? Wagira ikibuno gute ukore ngo zamu muhindure? Shyira amaguru ku rya munani hariya. Twebwe twakoze icyo bita ikoze. Uyu ni umusogongero, umushiririzo ntabwo uraza, urabyumva neza? Zamura amaguru. Uyu ni umusogongero, urumva uzi ibyo uzabona muri ubu bwoko. Tugira vuba wewe. Ubu ndumva nagutera, urumva urandeba neza, reba mu maso yanjye, reba njye banyita Sungura. Ndumva naguterura nkakuzamura, wamanuka nkagukandagira, urumva nkasyunye nkagukubita, urumva? Gira vuba rero, gira vuba. Kora pompage, kora pompage. None se wambabariye? Njye nkubabare? Uzi uko batubwiraga bavuze ngo tubababarire? Mwana we. Mwana, aka gahungu rwose ni akanyabwenge. Ubwo no kugura azakuvuna. Songa, songa, sungura. Yes.